muri bibiri na makumyabiri na gatatu nyuma gato y'uko mukuru w'igihugu cy'u rwanda perezida paulo kagama akoze impinduka zikomeye cyane zasize minisitiri gatabazi jeamariviane avanywe ku mwanya wa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu hagiya avugwa byinshi cyane ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye imbere mu gihugu cy'u rwanda byandika amakuru atandukanye urugero nk'iki umuryango cyanditse nk'urigira iti biravugwa ati gatabaze jean marie vianney wahoze muri guverinoma ko yaba afunzwe bagize batuye amakuru avuga ko gatabaze jean marie vianney wahoze ari minisitiri w'ubutetsi bw'igihugu ndetse akaba na guverineri w'intara y'amajyaruguru yaba ari mu maboko y'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cya rib amakuru yatangiye guhurishwa ku mbuga nkoranyambaga mugoroba wo ku itariki ya mbere ka na bibiri na makumyabiri na gatatu ariko icyo gihe ntacyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaribu rwatangaje kuri aya makuru gusa byari byatangiye guhiswa nyuma y'uko uyu munyapolitike yitabiriye umurongo wo kwimeka umutware w'abakono makuru yavuga ko ya mariviane wahoze ari ministiri y'ubutegetsi bw'igihugu ndetse akabanaguve n'intara y'amajyaruguru yaba ari mumabokowego rw'huguuenzacyaa rib makuru yatangiye guhiswa kumbganrmbaga hari ku itarkiaemakmyabii naatatu ntacyo rero urwego rw'igihugurbuezacyaha ri rwigezutangaza icogkuri aya makuru atabmariviane yaherukaga gusaba imbabazi avuga ko yateshutse akagana imitekereze ishingiye ku dutsiko aho gukurikiza umurongo w'igihugu wo gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda abinyujije ku rukuta rwe rwa x rwose ari twita yeweze ko atazongera kwiyandika mu bikorwa biganisha ku gucamo ibice abanyarwanda ati murakoze nyakubahwa perezida wacu ku nama impanuro no kudukebura ati mutwibutsa umurongo twahisemo n'abanyarwanda wo kubaka igihugu gishingiye ku bunyarwanda tuyobowe intekerezo zandu umunyarwanda ati ya santo ati muzi iduhuza twese mba bazi ati mwaduhaye tuzazubakiraho turwanya byimazeyo ikintu cyose cyashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda kuko arizo mbaraga zacu ati tuzaharanira kandi no kukibura uwo ari we wese washaka kujya mu mitekerereze ishingiye ku dutsiko ku itariki ya cumi n'umunani nyakanga makumyabiri na gatatu umuryango fpr inkotanyi wasohoye itangazo ryamagana igikorwa cyahuje abantu bakimika umutwarabakono igaragaza ko bisubiza inyuma intambwe yatewe mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda uomuhango wabereye murenge wa kinigi mu karere ka musanze ku itariki ya cyenda nyakanga makumyabi aho bamwe mu bakomoka mu bwoko bw'abakono bahuriye hamwe bakimika umutware byavugwa ko abari bitabira iki gikorwa atari abakono gusa bo muri rusange ahubwo ari itsinda ry'abantu bamwe biganjemo abagobwe bafite inkomoko muri repubulika ya demokarasi ya kongo ariko banafite inkomoko mu bice bya kinigi n'ahandi mu majyaruguru n'uburengerazuba bw'igihugu cy'u rwanda nyuma rero yuko akozwe izo mpinduka n'umukuru w'igihugu cy'u rwanda kugeza ubu gatabazajemariviane nta wundi mwanya yari yahabwa muri guverinoma cyangwa se akandi kaza ko ariko kose inshingano yahawe n'umukuru w'igihugu cy'u rwanda hariibazwa rero aho aherereye uyu munsi wanone cyangwa se ibyo ahugiyemo abanyarwanda benshi cyane rero akomeje kugenda babihuriza bibaza atese gatabaza jemariviane ahugiye mu biki reka mabwire ko umukuru w'igihugu cy'u rwanda perezida paul kagame yasubije abamwita munyagitugu perezida paul kagame yakomeje ku bamaze igihe bamwita munyagitugu agaragaza ko nawe atazi icyo ababivuga bashingiraho bamwita we umukuru w'igihugu wabigarutseho mu kiganiro aheruka kugirana n'ikimakuru refi y'igiharo cy'umufaransa ibitangazamakuru bimwe na bimwe wa bw'isi ndetse na bamwe batavuga rumwe n'ubutetsi bw'u rwanda bakunze kwita perezida paul kagame munyagitugu bijyanye ahanini no kuba adakunze kwihanganira abashobora nabi u Rwanda ndetse n’abarutuye. ababivuga kandi babihuza no kuba ari umwe mu bakuru b'ibihugu bya afurika bamaze ma igihe kirekire ku butegetsi ibituma kutabisa babimushinja abandi ngo nabo bayoboke perezida paul kagame yagaragaje ko mu bamwita umunyagitugu nta ateganya gusaba imbabazi z'icyo cyo cyangwa se icyo akwiye gukorera abanyarwanda atin uburenganzira bwabo ati kumwita umunyegitugu icyakora ati sinzi icyo bashingiraho banyita gutyo ati sinshobora ushobora gusaba imbabazi z'icyo ndicyo ati cyangwa se icyo nteganya gukorera igihugu cyanjye umukuru w'igihugu kandi yakomeje agira ati na rimwe nigeze ntekereza ko umunsi umwe nzaba ndi hano nka perezida ati byaje nk'impanuka ati ndababwize ukuri hari ibintu utagiramo uruhare ibintu utashobora kugena uko bigenda ariko uko byamera kose bikaba ati nukorere undi hano ni undi w'igihugu cy'u rwanda abajwe niba azakomeza kwibura u rwanda kugeza muri bibiri na mirongo itatu na kane nk'uko abyemererwa n'itegeko nshinga perezida paul kagame yasubije ko ishyaka arapiyefu inkotanyi hari iryo rizabigena ati ishyaka ryanjye niryo rizafata umwanzuro niba nziyamamaza mu matora muri nyakanga ati ku byahazaza byo ntabwo mbizi ati niyo naba nshaka kugeza icyo gihe ati singe uwo kubifata w'umwanzuro ngenge nyine ati bya singe ubigena akaba rero ari umukuru w'igihugu cy'u rwanda perezida paul kagame akomeje kugenda abigarukaho guverinoma y'u rwanda yaburiye umuryango w'afurika yunze ubumwe nyuma y'uko ugaragaje ko uteganya guha ubufasha ingabo za sadek ziri muri repubulika Demokarasi ya kongo zahabwa ubufasha ku wa mbere tariki ya kane bibiri na makumyabiri na kane nibwo habaye inama y'akanama k'umuryango w'afurika n'izuba gashinzwemo n'umutekano yiga ku kibazo cy'umutekano muke uri mu rurasira z'uwabwa yaradese ndetse n'uko ingabo za sadeke ziriyo zashyigikirwa inama yabaye yifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga u rwanda rivuga ko rutigeze rutumirwamo ari nayo mpamvu rero rwafashe icyemezo cyo kwandikira umuryango afurika yunzu umwe rubumenyesha ibyago ubufasha bwawo kuri ziriya ngabo bushobora guteza ibihugu byo mu majyepfo ya afurika birimo afurika yepfo marabui tanzania byohereje ingabo muri kongo kinshasa mu rwego guha ubufasha ingabo z'iki gihugu mu ntambara zihanganyemo n'inyesyamba zo mu mutwe wa miventruwa ni kandi bunarimo ingabo z'uburundi zagye muri RDC biciye mu masezerano iki gihugu cyasinyanye n'uburundi u rwanda rumaze igihe rugaragaza ko rutishimiye kuba izi ngabo zizwi nka samedi arasi zirika hakurya bijyanye no kuba ifararise izagiye guha ubufasha isanzwe ifatanya ku rugamba n'imitwe irimo efodire urwanya ubutetsi bw'u rwanda minisitire w'ububanyi n'amahanga dr vincent biruta mu ibara ry'u rwanda perezida wa komisiyo y'umuryango w'afurika yunze ubumwe musafaka impamatu yasabye umuryango kudafasha kudaha kudahasamidiy arasuruhushya cyangwa se amafaranga kuko ngo idashobora gusimbura urugendo rwa politike ni kuvuga ibiganiro bya nairobi na rwanda rwahagaritswe na government ya RDC u rwanda rwibukije euko ikibazo cy'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa rdc cyatangiye mu myaka mirongo itatu ishize ubwo guverinoma yagize uruhare muri jenoside yakora abatutsi mu mwaka wa 1994 Ingabo zayo ndetse in n’eramwe bahungiraga muri Zaire ruvuga ko guverinoma ya Zaire aho kubambura intwaro yabafashije kongera kwisuganya mbere iyo gushinga ikiswe FDL imaze rero yarabaye ikibazo ku mutekano w'u Rwanda leta y'u Rwanda ishinja imutwe kuba umaze gihe ubiba ngabitekeza genocide muri RDC ibirenze ibyo ukaba ugira uruhare mu gutoteza amagana y'abanye bo mu gukoko Batutsi, uburyo benshi bahungiye mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu by'akarere u rwanda rwibukije umuryango w'afurika w'inzu imwe kandi ko muri bibiri na cumi na gatatu burigade y'ingabo zishinzwe gutabara aho rukomeye yari iyobowe na sadeke iteganya guha ubufasha yashinzwe yagamije kurwanya mitwe irimo ifite rna adf gusa ihitamo kurwanya mventura yonyine ku buryo byanatumye rero gahunda y'ibiganiro bya Nairobi byariyo icyo gihe ipfa iyi fda kandi u rwanda ruvuga ko isangiye gahunda n'ibihugu birimo erudase n'uburundi byereye ko byifuza kurutera hanyuma rero bigakuraho ubutegetsi bwarwo ku mbaraga nk'uko babigarukaho ubwa leta y'u rwanda kuba umuryango wafrika yiz umwe yaho bufasha samidirac kindi byamara kitarugutiza umuruindi amakimbirane no mu burasirazuwa bwa rdc ndetse no gusyigikira uruhande rwa guverinoma rdc ihagazeho ibyatuma rero yivana mu nzira y'amahoro yo gukemura amakimbirane mu burasirazuwa bwa kongo amaze imyaka irenga makumyabiri mu rwanda rwasabye musafakimamat umuyobozi wa Iagazeo, Mariro, mahoro, Kiringa, Musafaki, Mama, komisiyo y'umuyango afrika nzumwe ahubwo gukoresha ibirobye mu gusaba kinshasa ukomeza gahunda yo gushaka umuti wariye amakimbirane mu mahoro iby'umwe rariko gahunda y'ibiganiro bya nairobi na rwanda niko bakomeza kugina bigarukaho ibirero byatumye rero urwanda rwanda n'ubundi na RDC er mu bana wabyo ukomeza kubuzamo agatotsi gakomeye cyane aho rero leta y'u rwanda ishinja igisirikare cya kongo fardec kipatanya na FDR yiganjemo abagize uramu jenoside yakore batutsi muri mata mwaka wa 1994 ariko kandi barakomeje no gukongeza ingenga y'abitekerezo jenoside ariko kandi leta ya kongo nayo igashinja urwanda ko ruha ubufasha umutwe wa M23 umaze igihe urwana n'ingabo za kongo frdec z'uburundi wa zarendo ndetse n'izi ngabo za sadik